Bebe? Bebe waramutse? Waramutse? Kwazindutse? Urubinagemo? Okay. Mami ari he? Ari guteka. Okay. Wanywa icyayi? Okay. Noneho ukinagemo hariya muri telefone ya mami byagiye ku kazi sibyo? Sawa urakoze. Sawa. Umunsi mwiza. Jere none se bite? Dodo ari he? Ari mu cyumba. Kangiye kumuzana dufate breakfast. Serwe, ko ufashe ibikapu ugiye he? Ngiye mu kazi. Ngwino tubaze dufate breakfast yawe. Ariko Sefia, urabona aho ugeze ahangaha aho ugeze urabona ari time ya breakfast? Wakihanganye basi mbabarira ujyane Ange ku meza afate breakfast. Urabizi condition z'umukobwa wawe, udahari ni afata breakfast. Ihangane Fio, ntawe turi bubyumve kimwe kuko igihe utaramenya management y'ibintu byawe y'akazi kawe utaza kubifatira wenyine. Wambabariye ko ugafasha umwana. Ariko se ubundi ko naherutse wansize mu buriri uzindutse ubundi wagiye ukora iki? Hauze ibintu byambayeho nasanze gaze yashize njya kuyifata menya bimgendekera gute mu nzira. Ubwo ni ibintu nta kintu. Sheri simero gukunda umugati kutariye. Ntabwo njya ntabonye tati. Okay. Telefone yanjye. Allo? Bite be? Nse wavuyeyo? None se byagenze bite? Kutambwiye ukuntu byagenze. Cyangwa uce mu rugo dusangire na breakfast ubimbwire turi kumwe. Mwesha ntabwo wabinkora. Subwo ntabwo uzi ko nanagukumbuye. Gerageza wace nukore.
sawa. Ndakumva shi. Ese nakundwaga nino kujyana nako byivanga mutumba. Ariko shi ureba ugasanga ibintu byo kwa mutungo ari ingenzi koko. Uramfite nanjye ndagufite. Igakungira iki kutegereza ko tuzabyara. Ni tutagize ko nitubabyara nzabanga. Nubwo nabyumva birimo kubyara. Umva. Umva shiri, umva nkubwire. We kwivumbura. Umva nkubwire. Utekereza kabiri. Uko ndumva iby'umutungo ese urasanga urebye ubona kujya gusezerana tukava mu mutungo ari ikibazo gikomeye uretse kwirakaza gutyo. Ufashe Shaje kugutira icyuma ngiye kwikutira utuboga mbona icyanjye ndakibuze neza ho gatoya ndatenyega. genda usa n'isafuriya yuzuye ubikorere hano. Kubera se Utaza kubura icyuma cyanjye nk'uko wabuze icyawe. kuba nyibuze by'aka kanya uwe nta kintu ushobora kubona ariko kongera ukakibona bivuze ko n'indangare bigeza kugatishiriza imboga hano. Oya genda ukiza akira nagukinisha gakira we kuza Shani kandi nyine urisanga nk'ibisanzwe. Mbese bimbwira byagenze bite, bakwakiriye bate, wanatinze? Ariko reka mubaza
mbaza nakuteze imbere shari. Ninjye n'amafaranga ukunda just uracyankunda ngo ako wagiye ureka sedu subizane ndakubajije igisubizo cyoroshye cyane. Okay, ndagukunda. Ambeshya. None se umva mbanze mubwiresheje naba nkubeshya ibi byose nkaba nyibirimo gukora ikikoko naba narabivuyemo pe. Ese undi ibyo turi kuganiraho ibyo twavuganye no kuba twite bihuriye. Ariko inkuru zirihuta koko. Ninde wakubwiye se ko ntwite? Wumvaga rero uzabihisha simbimenye. Okay. None se ubundi ubusanze ndano itari yawe babyitwara mote. Nako ibyo tubyihoreye. Nyibwirira nyine uko gahunda zagenze. Ibintu byagenze neza bavuze ko umugabo niwe usigaye, umugabo nasinya bizabirangiye bizabyemeye ko imitungo mu banki. None si by'umwana. Nje rero nababwiye ko uwantumye impamvu ataje uko arwaye. Ariko bambwira ko just nabwiye ko babyumvikanyeho. Bambwira ko uzaza cyangwa ukazana just n'umugabo mugasinya. Wow, wakoze shiri. Wakoze kwa mbere. It's okay.